Abari barahejejwe inyuma n'amateka batuye mu mudugudu wa Rugarama akagari ka Gifumba mu murenge wa Nyamabuye bavuga ko kubera ubukene abana babo bakunze guta ishuri bakirirwa bazerera mu mujyi wa Muhanga kuko nta ubushobozi bwo kubishyurira amafaranga yo kurya ku ishuri ndetse n'aho ibikoresho by'ishuri bitewe nuko akazi kabo katabaha inyungu igaragara kuko amavaze babumba yo gushyira mu mbabura usanga nta baguzi bayabonera inkono babumba nazo zikaba zitakigezweho kuko abantu basigaye bateka mu masafuriya nta soko dufite muri make no kuvuga yiba wowe umunyamakuru uvuga uti nkeneye utubumba ijana uwo mu rugo arumba 20 imbumba 20 imbumba 20 nta soko rihari mu cyumweru ubumbye bwinshi ni nkutu utu tuntu ubu ni nka 30-40 ni ukuvuga ngo umwana abone icyo kurya gusa nabwo kirenza munsi nta niriri hagije hari ubu inkono zo ntabwo nakubyange byungo bifite agaciro ntako kuko na urabona mu igihe tugeze mu uko kiri nawe wahigereye tubura kuyo kujyana imbabura vene ukagurisha 10 zindi zigasigara amfete prise nta soko tubifitiye ni kuba tukiri mu giturage gusa abana kwiga bitewe n'ibyo batabasha kubona bihagije nka za menerivari cyangwa se imyenda bariga bagasiba bakiga bagasiba utangiye kuwa mbere tutwika ngo wa gatandatu nibwo ziba zibonetse ubwo ni kuvuga ngo mu cyumweru ushaka gukoramo nk'imbabura 15 wazijyana ukaguhera nko 5 cyangwa 200 nk'ibihumbi 3 cyangwa 4 waguze nka 20 urumva kandi ngo atari amafaranga waguze n'inkwi yatunga umuryango ube wagira ikindi bagiraho mbega ni ukwanga kwiba ni kugira ngo namarenza munsi kugira ngo ubuzima bukomeze kundi urebye ubuzima bwacu uko tubayeho ntabwo ari ubuzima bushimishije kuko ntabwo azavuga ngo nzabumba ngo nzagura mu itungo runaka nzagira gute ngo cyangwa se nziteza imbere mu buryo akenshi abana bacu impamvu batakunda kujya kwiga ni bwa bukene busa nkaho ari nk'ubw'umwihariko akenshi umwana akajya kwiga yaburaye yaza niba ari busubireyo akumva ntari busubireyo bitewe n'iki kandi si ukubimwima nkana ahubwo nawe wagiye gushakisha ariko ntabwo urabibona umwaka ushize ntabwo bamuhaye biroti kubera amafaranga yabuze noneho ubega umwana yiga nta birota cyura ari umuswa ari umuhanga sinkubeshye kuko simbona nyine icyemezo cy'icyo yabaye kubera ya mafaranga ataboneka cyokora igiceri nkunda kubona gutanga ijana n'iryo kwiyogoshesha yaba kitabonetse umwana akagaruka cyangwa se bakanamwirukana umwe mu bana baretse ishuri ariko akaba atemeye kujya imbere ya kamera ahamiriza Prime TV ko ubukene ari bwo bwatumye adakomeza kwiga ndetse ko kuva yava mu ishuri kugeza ubu yumva atarisubiramo kereka bibaye ngombwa ko ajya kwiga imyuga navuye mu ishuri 2020 mu gushaka gusubirayo ko nta myenda y'ishuri nari mfite ubundi no mu buzima busanzwe nyine tubana na mama gusa mbimubwiye arambwira ngo azangurira amakaye ninjye kubwira papa ngurira imyenda agiye kunsubiza arambwira ngo si data ubwo rero nicyo cyatumye ngiye nasubira ikibazo ni ubushobozi ngiye nagana mfite yo gusubira kwiga rwose ntabwo mbishaka gusubira kwiga wenda banshakiye nk'imyuga kuko imyaka mfite ntabwo inyemerera kwiga muri primaire 17 nyuma yuko Prime TV iganiriye n'abaturage hari ibyo basaba ubuyobozi icyo nasaba ubuyobozi ni uko twabona ibumba gusa nyirizina ubundi tugakomeza tukibiraho gutyo ntabundi nabo sinavuga leta ngo ntidushakire isoko ry'utugu tuzoza tuzwisha twonye udacura kumarira iki dukwiye kugira ngo dukorerwe nk'amahugurwa cyangwa se twese muri rusange bazamura imyumvire ariko bivuye ku buyobozi umuyobozi w'akarere ka Muhanga wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage bwana Gilbert Mugabo avuga ko nta mwana wavuye mu ishuri kubera ko yabuze ibikoresho kuko ku murenge haba hari abashinzwe kubafasha kubera ntabaza ariko icyo kibazo cyose ntabwo cyaba ari gishyashya abana benshi iyo bataye ishuri yagiye bavuga gutyo ariko iyo ntabwo ari byo nawe niba dufasha mu bigishe ku murenge tugira assistance sociale nta muntu wabuze kwiga kubera ngo yabuze ibikoresho ufite ikibazo nk'icyo yakwegera ku murenge buri murenge hari umuntu ushinzwe imibereho myiza affaires sociale ku murenge izo bije ziba zihari zifasha abantu nk'abo batishoboye kubwa ibikoresho ku bijyanye n'umwuga bakora w'ububumbyi uyu muyobozi akomeza avuga ko uyu mwuga utakigezweho kubera ibikenerwa ku isoko muri iki gihe ariko ko bakangurira aba baturage kwiga indi myuga ariko abenshi ntibabyiteho usibye n'iyo yenda ishingiye ku ibumba imyuga myinshi ishingiye kuri gakondo igenda isa nkaho itagifite agaciro kubera isoko n'abantu kwifuza kwabo ntabwo kiri kuri bya bintu by'intuza bya gakondo kandi ikintu cyose umuntu akora nyine ugikorera abagishaka kugikorera isoko turabibaganiriza ariko tunashishikariza abajeni muri bo abakiri bato kwiga bakiga noneho amashuri y'imyuga ku buryo babona imyuga itandukanye
batagumye gutinda gusa kumwuga wo kubumba. Ntabwo bafasha umwe, bafasha ari groupe cyangwa bose, ahubwo hari abahita bava muri izo gahunda. Urumva kujya bafasha umwanzu ukanamwigisha, hari utemera kwihangana iminsi itatu ngo banze bamwigishe uko imfashanyo ikoresha, uko yava hakajya ahandi. Ubu bashoboye kwihangana nayo minsi akayiga, baramufasha kandi babigira. Ibyo guterwa inkunga n'ubuyobozi byemezwa na Gasengayire Afisa, ufite umwana wiga akaba afashwa n'ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamabuye. Uyu Afisa akemeza ko guta ishuri kw'abana ari ababyeyi babigiramo uruhare. Bose bakunda kuvamo ku mpamvu irenze imwe. Impamvu ya mbere ni impamvu yo kutarya ku ishuri, ni impamvu y'ibikoresho, ariko gendebo dareba nkasanga natwe ubwacu nk'ababyeyi tubigiramo ubujije, kuko ntawagiye ku murenge ngo abivuge babimwangire babimwime. Njye ariko mbibona kereka yiba hari undi mubyeyi wundi uhari hano, wenda ubuyobozi bw'umurenge bukaba bwaramwangiye kubufasha kubwo bufasha, ariko nyezi ko wanjye bamufashije. Yaragiye ku murenge bamuha ibikoresho no ku ishuri barishyura wayigana yini, byose ibikoresho byose ni tayari yarabibona. Buri mwana aho yaba ari hose afite uburenganzira bwo guhabwa uburezi bufite ireme, hatitawe ku bibazo yaba afite cyangwa ibibazo by'umuryango we. Emmanuel Nsabimana, Prime TV mu karere ka Muhanga.